Ase buretsera nkunda uri kwirukanswa ni nyisuhuriza sha. Oh, nturora ariko wamva imbere nkisuhuriza umwana sha. Muzehe. Komera rata. Akirari ryawe na n'ubu ni irya kera. Nyiyegerera kihorera. Wankunda ute? Ntabwo uzi ko nta je t'aime nzari gutema amara. Nakwemereye gukundana nawe haba mu byiza Oya. no mu bibi. Ibyo byiza mubona ko ari byiza ariko hari amafaranga, ariko ntayo. Okay baby, nyangira kukubwira nawe. Reka nkubwire, umunsi amaguru ndayaraza ahera, niba ndi buyashyire ku gitanda, niba ndi n'inkweto, mbese nshobora ku ariko nimba hari ikintu kijya kimbangamira mu buzima bwanjye, nkumva naraye urwanambi, nkumva ibintu biri kunyirukanka. Yego se. Yego ko ase ubu ngiye ugira byoroshye, nabibonye ariko nari kuzabikubwiye. Ariko buriya ntabwo ubizi. Umva, nureba uyu munsi ko nari naguhaye randevu yo kuza kunsura, iyo uramuka utaje ubundi no mu busanzwe ndara nasinziriye. Yego ye. Cyane, ariko noneho iyo uramuka utaje bajya bavuga ngo abandi barwara indege z'inkunda, njye nayo kurwara bya kajugujugu. Oya, cyangwa wari kurwara indege, ntabwo ari indege imwe. Wawe, ndewe mbafata ko cyari bubaye icya kajugujugu cyakoze. Rero ntabwo nabeshya umusheri wanjye. Ariko buriya urabizi, iyo uri kundeba mu maso mba numva mbese nahita ngwa n'igihumuri kubera indoro. Ese ubwo ugushwa ari iki? N'ubu reba do, nabanje kugufataho gutya kuko indoro ndeba n'uburyo unsekera hano mpita numva binjyanye ahantu hatari hano. Ubu ntabwo uri aha se? Ubu ndi kure cyane. Ushobora kuba ndi kumwe, ubwo roho yagiye cyane ko bavuga cyangwa. Ubu nureba ko ngufashe gutya, ariko wowe ukoze ikosa ryo kumfata. Sha, sinzi ukuntu mpita numva amashanyarazi Yego ye. azamuka, wagira ngo ni ngerere. Namwe mujye mureka gukabya reka. Afashe kuki uba uvuga ngo ndi gukabya? Ntabwo ari ukubeshya. Oya, ariko gisibyaho ntabwo nakubeshya, urabizi. Oya, ase ubwo mubwiye, ibyo bintu bibaho cyangwa muba mutubeshya? Afashe, ubwo koko ni kangahe ndose nkahita mbyuka Ese izo nijoro nzozi mba ndi kumwe nawe? Nakubwira ngo ndi kubona indege injyana, ngo basi mbabarira umvugishe. Oya, oya, njye byo sijya byemera. None se ko nahageze nkaba nagutegereje nakubuze, isaha ikaba irangiye, bimeze bite? Basi ihangane umpe umwanya tuvugane, biha agaciro, sawa? Meze neza. Nari nakubuze. Nyine numva gahunda nyinshi nazo nawe urabyumva, ntabwo biba byoroshye nyine. Urumva rero ntabwo biba byoroshye nawe, kandi nawe urabyumvisha. Ariko wari umeze neza. Nari meze neza. Se ko mba mbona utishimye nk'uko mbere wishimaga? Ya, none se ariko ndakeka nta kibazo. Ahubwo ubu rero nubwo nze kukureba gutya ariko ndi kwihuta, ariko sorry nagutindiye, ariko nawe ugerageze nyine nakurisha, ndimo ndiruka, ndimo ndagenda, mfite gahunda nyinshi cyane. Se mbere ko wampaga umwanya, ubu byagenze ute? Ako se singuguhaye? Si wowe wansabye? Ariko ndahari. Umuntu w'umunebwe. Mpita mubwira nti noneho uyu musheri wanjye mfite wana arabikora cyane. Ariko noneho reka nkubwire, umunsi amaguru ndayaraza ahera, niba ndi buyashyire ku gitanda, niba ndi n'inkweto, mbese nshobora ku ariko. Ariko nimba hari ikintu kijya kimbangamira mu buzima bwanjye, nkumva naraye rwanambi, nkumva ibintu biri kunyirukankana, iyo waje kunsura tugatandukana. Yego, ese ko nta kundi ubugira ngumane nawe kandi igihe kitaragera? Nari nishimye kuko wari uhari, ariko sinzi uko ndi busigare. Oya, wihangane. Ese akazi ntabwo uri bukice? Mba ndi bwabitunganye byose. Ubwo ubuze ikintu uri busobanurire animateri, nanjye nicyo ngukunda, ariko nanjye ntabwo nagushyirisha muri ayo makosa. Oya, urabizi, ntabwo wabinkora. Umva, tujye twigendera gutya nyine, tugenda gake gake nyine. Nugerayo animateri umenye n'utuntu umusobanurire, ujye uba umunyabwenge. Ariko njyewe ntabwo nakunda n'icyambo. Yewe yewe, bande yewe, tora sema wantu huza, komera. Komera muzehe. Ase sha. Umeze ute? Ase buretsera undi uri kwirukanswa nyisuhuriza sha. Oh, nturora ariko wamva imbere nkisuhuriza umwana sha. Muzehe. Komera rata. Akirari ryawe na n'ubu ni irya kera. Nyiyegerera kigorera ariko Muzehe. warasaze. Rekera umuko. Atakomera amakuru zawe sera. Ako kimeze. Oh. Ako muzehe, ni ubu ngubu. Ariko wararyuba cyiza. Cyiza cyane koko. Nakureba cyangwa nakumva imvugo yawe, umva habayeho umusirikare cyangwa umupolisi. Ukumva mbega nakoze amafunzo. Hafi aho. Ni ugutera ibyuma cyane, ntabwo ari ibintu bikaze. Nakubera guterura ibyuma cyane. Gutera ibyuma. Nibyo byaguteye uwo munabi. Oya, ariko se ibyuma uvuga munabi koko? Njyewe undi niko mvuga, sibyo? Niko mvuga, ariko nta bindi. Ariko nawe wari umeze neza? Nari meze neza gakeya. Gake gute? Urarwaye? Ugere kuri Kubera yuko farumasi. utakimpa umwanya ngo tuganirire. Ese icyo wita umwanya ni igiki? Hari icyo ngira ngo nkubaze. Ukimbaze mu minota mikeya, nakuri ko mfite izindi gahunda ngiye kujyamo, sibyo? Nta kibazo, umwanya ni uwawe, nk'ibiri, nk'itatu gutyo. Umwanya ni uwanjye? Yes, umwanya ni uwawe. Witeguye kunsubiza? Ariko ibyo uri kumbaza ntiteguye kukubaza, nabwo kugusubiza ni ibihe? Urumva niteguye gusubiza? Niba uzi ko niteguye gusubiza, wampamagaye hano ngo nze nkore iki? Se ko ndeba nkabona warahindutse, nkabona wagira ngo barakuvangiye? Nta mukorogo n'isi. Aho uri muzima cyangwa urarwaye ngo njye kukuvuza? Ubwo ninjye urwaye. Bitewe n'urukundo ngukunda, bitewe n'uburyo twabanye n'iminsi twamaranye. Yewe yewe. Se ko mbona irari rigiye kuzakwica? Ariko ninde ufite irari? Uyu muntu agira ubuzima ra, uburyo iki kintu wamugendana mubi. Ubundi uteye uturutse he? Sha, ariko rero nuko mwari muri aho. Twari turi aho ngaho. Arareba neza ndakwiyama. Nturorara. Oh. Ah. Uyu muntu usanzwe umuzi? Ntabwo muzi. Sha, ongera untu hajya wandamutse, ongera undamutse. Ase wamureka akandamutse. Anda ongera undamutse rara. Ubona ndwaye iki? Ndabona urwaye indwara y'urukundo itagishobotse muri njye nawe. Gukundana ze? Ese ibyo mwita urukundo ni ibiki? Oya, ngo ukunde nibwo nguteruye, ngukunde ngushyize ku rutugu, se ko si? Uzi yuko inseko yawe yavuyemo umunabi? Koma, ariko ngira nshatse kukubwira, sibyo? Okay, se ndagukunda, sibyo? Niyo mpamvu uyu aka kanya twicaye aha ngaha, sibyo? Aka kanya ku mpamvu twicaye aha ngaha, ku mpamvu mpamagaye ukambwira ati: "Okay Mudidi, ndagushaka," ukambona, ni uko ugukundanye. Iyo ushobora gukunda urukundo rumeze rungana gutya, twe dutembera cyangwa ugende njye gukatisha amatike y'indege, tugende mu Budage, mu Bushinwa, Dubayi, tujyane hehe? None se kuki? Ubundi icyo ushaka ni igiki? Ndagukunda, nawe urabizi, nguha umwanya uhagije, umwanya ndawuguha, sibyo? Ariko mu mvugo zanjye ngo narahindutse, ahantu hose ngo bya gute? Uvuga ayo magambo muri make Kiri uvuga ko ku mutima wawe. Yego. Ni wowe ukizi. Ni urukundo gusa. Ukuri nyakuri. Ese okay, ndeba mu maso, nta rukundo uri kubonamo aha? Ndabona warabaye umuntu ukaze rwose. Mu kazi se? Ndamutera nyiramutse. Ase uyu mugabo ni bwoko ki? Ese ubwo uramujyanye? Chéri, uyu muntu muraziranye? Ntabwo muzi, nakoresheje. Ariko se utamenya koko? Kugira ngo rugukuyeho n'irangi, chéri, ihangane sha. Rekura bana, bo nabibonye. Nagukubita muzehe, nagukubita ubwo buraya bwawe ujye Ese sha, uvuga. Tuzahure rata icyo kintu. Uzahure nande se wa rusaza we? Ko rwa runtu buriya ruba rufite umujinya w'iki? Ako wahumura ko nanjye ejo ari njyewe ra ha? Ago magambo ugabike mu bwonko bwawe, nzagagusubiza nanjye ndi kumwe nawe. Ntubona ihorere. Umpamagare kuri telefone, sibyo? Kuri telefone ziriho nicyo zabereyeho. Ikoranabuhanga ryarabyoroheje, wamwandikira kuri WhatsApp, kuri Facebook, nta kibazo. Noneho rero baby, ntabwo nkwanga, sibyo? Ndagukunda, ariko sinzi icyo wita urukundo icyo ari cyo. Ninde ku rwego nguteruye cyangwa se rwego dutemberana ufashe agatoki ku kandi, ntabwo mbizi, ariko njye ndagukunda, sibyo? Reka ngende, noneho tuzagira umwanya, kuko ibyo ngibyo byose akazi ni kenshi. Akazi ni kenshi mu rukundo. Ariko urukundo ni iki? Ubu se ntafite amafaranga wankunda ute? Ntabwo uzi ko nta je t'aime nza gutema amara? Nakwemeye gukundana nawe haba mu byiza Oya. no mu bibi. Ibyo byiza mubona ko ari byiza ariko hari amafaranga, ariko ntayo okay. Baby, yanga kukubwira nawe, sibyo? Tugiye kugenda, ejo ni umunsi turavugana, sibyo? Nta kibazo, ndagukunda. Urakoze cyane. Kandi ugende umutima utuje, sibyo? Ariko humura cyane, yes. Urakoze kundema agatima. Okay. Reka tubireke, urukundo ukunda ruhorana nanjye ko ndi mu kazi. Yego. Sibyo? Hey, Urakoze bye. cyane. Nawe urakoze. Urakoze kumpa umwanya. Sawa, urakoze nawe. Tujye tuvugana gake gake nyine, ariko sawa. Hano we, uriya mugabo arambaza ubushiru. Noneho wagiye he ku izina ry'Imana? Ugiye hera ako tujya tuvugisha ukuri. Mu gitondo nagiye, saa sita nagiye, nimugoroba nagiye, ubu uri kujya he? Iyo ujya hatagira nta kintu uzana, nta kivumba, nta kigori, ubu ujya he? Ese hari umurima ngerayo? Ariko tujye tuvugisha ukuri. Mu gitondo iyo ugiye ukaza saa sita ukarya, ukongera ugasubirayo, ukaza ukiyongeza, uba wumva ibyo ari byo gusa. Ubu se wakuye ibijumba, ubu nyoko ibyo azabivamo koko? Ariko wa mwana we, nzakugire nti? Sinshoboye guhinga. Ushoboye kujya gusa uyu munsi ndaba ndeba kurabibona do. Gusa waguye. Ntabyo uri burye. Ubu waguye koko papa? Ushaka kubaho nkanjye? Ariko uyu mwana agira Ese ko ubwenge. mwambyaye, We, mwene ugira ubwenge. Narakubyaye, narakoze. Uyu munsi ntabwo winjiramo. Witangere, nta nkwi, nta nkwi zawe nzi, nta mazi yawe nzi. Uri uwo kwirirwa uzereraguza cyane, byihorere. Oya, uwarera we yarera umwana azajya atahira kujya gusa koko. Mwana we, ni ishyano koko.